Abakurikiye Kwizera Yesu TV mwese aho muri ku isi hirya no hino turabasuhuje mu izina rya Yesu. Nk'uko mubibona imbere yacu hari abakozi b'Imana beza cyane, bambaye neza, bafite ubwiza bw'Imana. Ni umwanya mwiza cyane tubonye kugira ngo tusuhuzanye kuko bamwe twari duherukanye. Ariko reka mbanze nsabe mama pasiteri asenga Imana hanyuma tubone gutangira. Mana turagushimye kuko udukunda urukundo rwinshi, turagushimira uyu mwanya mwiza utwicajemo kugira ngo tuvuge Mana, tuvuge ibigwi byawe, tuvuge gukomera kwawe, tuvuge kurinda kwawe Mana, tuvuge uburyo ugira neza, isi yose imenye ko hariho Imana ishobora byose. Turanezerewe kwicara na bene data gutya, harashize igihe kinini tutabonana, ariko uyu munsi wabishimye Mana kugira ngo duhure, tuganirize abatwumva n'abazatwumva ku bijyanye no gukora kw'Imana, ku bijyanye n'uko Imana iriho kandi igenda yigaragaza mu buryo butandukanye. Urakoze rero kubw'iki cyicaro kiza uduhaye Mana, ngwino uyobore iki kiganiro, ntaba ari twahubwo izina ryawe ryoshyirwa hejuru. Reka tuvuge tuvugishijwe nawe, ibyo dukora byose Mwami tujye duhesha izina ryawe icyubahiro, kuko nicyo waturemeye, nicyo uturindiye, nicyo tubereyeho, ni ukugira ngo Mana tuguheshe icyubahiro. Urakoze rero kutwicaje gutya, reka tuguhe umwanya wa mbere uganze abe ari wowe utegeka byose, tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Turatinze, reka nubundi nguhereho ubwire abakurikiye Kwizera Yesu TV amazina yawe, nubwo bamwe bakuzi ariko ntacyo bitwaye uyavuze. Ndabashuhuje abakurikirana Kwizera Yesu TV, nejejwe n'Imana mu mutima wanjye kubwo kubana na bene data mureba hano. Aba ni abantu twakoranye umurimo w'Imana kuva kera cyane, kandi Imana yadukoresheje iby'ubutwari. Turabizirikana cyane uburyo twagendanye mu bihe byiza n'ibibi, niko navuga kuko byose biravanze, ariko urugendo twagendanye twarugendanyemo neza. Turanezerewe kubabona hano kugira ngo tubaganirize iby'Imana yari ikora. Amazina yanjye yitwa Venancia Kanyabigega, Imana iduhe umugisha. Amen. Urakoze cyane, Imana iguhe umugisha. Hari ikintu ntekereje wajya ahagurukanye mugezeho kugira ngo nyine abantu babashe kumubona neza. Yego. Ukurikiyeho avuga ko yahagaze kugira ngo abakurikiye babashe kumubona neza. Amen. Yego, amazina yawe? Amazina yanjye nitwa Mukansanga Brigitte. Aba nkunda Imana, nkunda gusenga. Amen. Haba narabanye namwe mu itorero rya Methodiste Libre Kinyinya, haba narabakundaga cyane, ariko mve ngo cyane Mina. Ubwo rero uriya Habimana bamamagaye mu gitondo bambwira ko bari buze hano, yumva binteye ishyaka n'umwete ryo kuza gusuhuza bene data twabanye. Nashimye Imana rero ngeze hano, mbona bo ntaherukaga, mbona mbese nongera kumubona mu maso. Gusa nibuka igihe bambwira ko bagiye kugenda, numvishije mfite ikiniga nkimarana n'iminsi myinshi, bigeze aho birashira numva byikuyemo, ariko kongera kubabona mbishije nezerewe mu mutima. Mana ishimwe cyane. Ufite telefone, utange nimero zawe wenda. Yego. Tugire nimero zawe. 0788 3655 884. Ubwo abagushaka bazajya baguhamagara muvugane. Reka Imana iguhe imigisha rwose. Ukurikiyeho amazina yawe? Nitwa Nikuze Kezia. Nkaba muri ababyeyi banjye, nkaba narabishimiye cyane mwambaye hafi mu buryo bwo gusenga. Turasengana mu buryo bukomeye, Imana iradufasha twebwe twese, Imana ishimwe. Amen. Nagize rero numva ngo muragiye, numva ndababaye, numva ngize intimba n'agahinda, ndavuga nti se koko ababyeyi banjye, kubera ko twarabanye turabana, numva ndabakunze, noneho ngira ishyaka, ndavuga nti koko ko mugiye nzabigenza gute. Ariko ndongera ndiyakira,
ndavuga nti nyine nta kundi byagenda kuba mu isi niko bigomba kugenda ariko nongeye gushima Imana ko uno munsi nongeye ko tubonana nishimye cyane mu mutima nuko Imana izabahembe nk'abaye ababyeyi banjye Imana ishimwe n'ahandi hose rero tuzajya dukomeza tubane Imana ishimwe amen Imana ishimwe cyane Imana iguhe imigisha ufite telefone yajya yivuga 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0 7 0
mubwire ko muvina ha kinyinya mwahavuye twakunze mujya hanze ugenda mbere y'umuryango wawe ariko ugiye ku mpamvu basi naje gusigarana n'umuryango wawe urangajwe imbere na mama Joyce uyu ni umubyeyi ngushimira n'umubyeyi wanjye kandi n'umudamu wanjye yabaye Marine arenga Marine aba nk'umubyeyi we twarabanye tubana neza tugirana ibihe byiza kugeza aho yatubwiye amakuru ko agiye kubasanga aho muri Madrisi ndagiye mbabwire ko umubano mfite yagiye abana natwe kumwihariko ku mwana usoza wa kane mfite yasize aduhembye ni umubyeyi nshima nsabira umugisha no ku mwana wawe n'inzu yawe ibyo kubikora abikesha nawe ntabwo yabarabyishoboje wenyine kuko ntabwo yabishobora ubwo rero njye n'umuryango wanjye mpagarariye ndi hano mfite n'undi muryango mugari mu Majoyisi nakubwira urimo ba Ntaganda urimo ba Madina harimo n'undi Afurika iriya i Musanze dufite umuryango umwe nagiye nkubwire ko bagukunda n'ubu nuko tutamenye ko bimeze gutya na Ntaganda bimenye ari kuza uba unyita mu zindi bazi ko mfite umukazana nanjye nakuze nambaye ingofero ye kandi nibwo bukwe bw'uwo muhungu Madrisi yabikozemo ijana ku ijana Madrisi we n'umuryango wawe na pasiteri Imana ibahe umugisha none rero turi hano nejejwe no kongera kubabona nkimara kumenya ko mwaje mu Rwanda ariko mutaraza nari mfite amarangamutima nibaza uko nzababona mfite agahinda ariko katarawo kukuvuga ngo nako kuba naka mwese ukuntu n'abanyamwa Madrisi ndagiye nkubwire nimazeyo abanzi njya nkunda kubwira abantu ati sinjya ngira uburyarya cyangwa wabajije Imana ibyo ukora byose Madrisi ndagiye nkubwire ko njyewe umuryango wanjye n'uwawe dufitanye igihango ku buryo umuhamagaye aho naba ndi hose ngomba kuza kubumva nabonye ko ndi hano ndi kumwe n'umudamu wanjye yaje kurwara buragira ibibazo by'umuvuduko mwagiye amubizi mutuba hafi mfite abana bane ubu ngubu mukorera kaminuza hari igihe natekerezaga uburyo baziga hari n'igihe nari ngiye kugonga umutima numva ijwi rimbwira ati Theoniste pasite sinari nzi ko Imana zikoreshwa Theoniste ni ukuvuga ngo njyewe ubundi banyita Theoniste abenshi bararinda bavuga Tewo ariko numva izina Tewo ngo Tewo Tewo muri mwana wa usika ni ku ijwi ry'ijwi ryambwira umwana wanjye nuko ntamye ko meze gutya yari ari mu rugo agiye kugenda tubageze mu wa kabiri kaminuza uwo mwana yabaye umwana mwareze yabaye umwana wabanye n'abawe amatwi ndagiye nkubwire ko mvugiye n'umudamu wanjye yaba ari hano byari kurenga sinzi ko yari gutaha bari guhamana ubwo runye kuba pasiteri Imana izabaye imigisha ibakomeze wagiye mwene nkubarira lisansiye nkubarira na revero ejo ni mbonye kuri invitation mbona aho ariho tugita sirasi
ariko ndavuga ati ko ntabwo nyona rivira nje mu bukwe baryongera n'ubwo parte narekaranye mu mutima yabaye menshi eh dogiteri niranka byanyu uburyo umuntu wa dogitora niranka ikomeye ubona n'ubwo uwavuga akanyabigega nitwe tumenyeranye na bagufunga utabonye uwo dogiteri urumva ndagiye nkubwire ko ntabwo gitora guhi wararihiye imana ikumugisha wabanye natwe murakoze yino umuryango wanyu umuryango mugaye nakubwiye mpagarariye turabashimiye imana zawe nawe ubwo rero ne muri zanyu za telefoni ni 078 8 78 79 67 amena amena imana igwimigisha rwose mama Ntabwo mwagiye kure yanjye ntabwo mwagiye kure yacu mwaradusengeye badufashije uburyo bw'umwuka n'ubwo mu maboko Imana ibahe umugisha shimye Imana rero ko mwabaye ababyeyi bacu dutangirana umurimo w'Imana turi tutabisobanukiwe pasiteri uriya ndibuka ko twajyanaga muri ADEPR tukaza tukajya ikibagabaga sinzi ko abyibuka afite njyamwibukiraho ibyo nabavuga ni byinshi ibigo byanjye namwe ni byinshi mwambereye ababyeyi bakomeye b'inkora mutima kugeza n'uyu munsi twajyaga tubatekereza hari ukuntu azababona ntizimbishyikire reka wenda mvuge duke cyane ubundi nitwa Uzamukunda Vestina abandi umubyeyi Imana yagiriye ubuntu mpagakiza ku buntu katari pirate ni ukuri katari pirate kandi mbashimiye Imana ko ijya mva mu ruhande rwanjye nagera aho njya kugera najya kugwa gusitara ikambwira ngo humura mwana wanjye ndi kumwe nawe ijambo nzakurengera niryo rintunze muri iyi minsi kandi iryo jambo nimwe mwarinteyemo mufatanyije n'umwuka w'Imana wabayoboraga mfite abana batanu mfite n'abuzukuru batanu na bose nabakuye ku mwami wanjye ujye ndengera ndwaye ukandengera bimeze nabi akongera akampembura akagaruka mu nzira yayo none nimureke mbabwire akantu gatoya rero kakaririmbo ndavuga igitero kimwe wakoranye neza umurimo w'Imana none inshuti zacu murabeho wakoranye neza umurimo w'Imana none inshuti zacu murabeho mvuze gatoya wakoranye neza umurimo w'Imana Imana izabaherekeze muvuye ahangaha tuzagumye dukumburane mu mwuka kandi no mu buryo bw'umubiri nizere ko tuzagumya tukabonana ni byinshi navuga Imana ishimwe telefone ya mwarimu ngo niyo twakoresha yanjye 078 33 74 33 6 niyo yawe yanjye angeje suremo ni mwana nina yibu suri kari 8 yego 33 yego 74 33 6 yego amazina yo yavuga n'umuntu nta kitwa amazina yanjye ni Kamubiri Joseph ni bintu ariko biya magambo ntabwo ajya ariko yego neza gusa njyewe ndabashimira ndabashimira kuko tukiri ikinyinya ubwo wari pasiteri wanjye waramufashije mu buryo bw'umwuka madamu wawe yaradufashije cyane yabaye hafi ya madamu wanjye ibyo yakoze Imana yarabizi ariko nuko washimira
mugiye rero twarabaye twarabaye ntekereje uburyo twabanaga mu murimo w'Imana uburyo twakoranye umurimo w'Imana tuza kubabara cyane ndatekereza ngo se ubu tuzongera kubabona ibyo twabitekereje cyane ariko ubwo twatekerezaga ko ko tutazongera kubabona w'Imana yo yabiteguye tutazongera kubabona ubwo rero rwose njye ni ukubashimira ndabashimira ibyo mwakoze mu ruhande rwanjye ni ikinyinya ni byinshi mu buryo bw'umwuka mwaramfashije mu buryo bw'umubiri nabwo ibyo byose mwabikozeho Imana rero ibaha umugisha rwose ikiganiro cyo twaganiriye byinshi n'abahawe uhamya abashikacu ntabwo bari bakaza nisanzuye cyane amina ariko ubu nari mpagurutse njyewe mbashimira kugira ngo nabo tutabanye nabo abyumve yuko njyewe mbashimiye papaseri wanjye na madamu wawe ndabashimiye ntabwo navuga byinshi cyane ariko iyo nshimira madamu wawe hari impamvu mushimira yaradufashije muzi ko hari igihe twigeze kugira ibibazo ikinyinya ndetse tubigera no ku rupfu dupfusha umwana yadutunguye mu rupfu rero rw'uwo mwana ntabwo tuzabyibagirwa mwana dufashije mwatubaye bugufiya ibyo mushoboye gukora mwabidukoreye niyo mpamvu mbashimiye kandi Imana ishimwe kuko Imana yashatse ko twongera kubabona ibyo rero nibyo ashimye Imana Imana ibaha umugisha mwinshi cyane madamu paseri Imana iguha umugisha amina kandi ibyo wakoze mu ijuru byaranditswe yego ibyo paseri wanjye yakoze mu ijuru birahari ibyo tuzabihemberwa gusa Imana ishimwe amina murakoze cyane Imana iguha umugisha amina yego pastor ongiye kubasuhuza bakurikiye Kwizera Yesu TV amina namwe muri hano mwese Yesu ashimwe amina amazina yanjye Pasiteri Hakizimana Emmanuel ukora umurimo w'Imana mu itorero rya Methodiste Libre icyo twakavuga ni byinshi ariko mbere na mbere ndashima Imana amina ndashima Imana ko abantu benshi bagezeho bavuga barashima kwa Kanyabigega Silas ndashima Imana cyane ubwo twese twari no hano mu Rwanda ntitwabonanaga ariko mwabaye umuhuza amina umuhuza turabonana namwe nabo turabonana nabo tumeze nk'abo babaga i Burayi nabo tuba muri Afurika nabo twese twongeye turabonana Imana ishimwe amina icyo dushima Imana rero cyane turashima Imana ko yaturinze namwe irabarinda iratwagura namwe irabakura duteza imbere mu buryo bw'umubiri n'ubw'umwuka namwe bateza imbere mu buryo bwose twese twongeye kubonana ntawe hitamo n'ibyaha kuzi dushima Imana amina byo rero nongeye kubishimira Imana kuva tumenyana twamenyanye ndi umusore umbyaza ubutumwa ndakizwa umbera ababyeyi Pastor Ray yamwe wambyaye muri batisimu amina ambera umubyeyi kumyarandera mu rugo iwe ndahagera ndahaba nkaharara nkaharya igitekerezo cyose aranshakira ahamagararira uko aransezeranya cyo nshima Imana Pastor Yari Pare wanjye umudamu wari Marene umugore wanjye iyo mbishimira Imana babaye ababyeyi mu buryo bwose kandi batubaye hafi turabyara baraduhemba abana bagatsinda bakaduha ikayi ubu rwose kiza abana batandatu amina turashima Imana rero ko aho bose Imana irabarinze abiga primaire abiga secondaire abakiri mu rugo abo bose turi kumwe nabo kandi turabona Imana twose giturinze kidushima Imana rero ndashimira Imana ababene data nta nubwo mwadusize ntabwo mwadusize nubwo muri hariya naho turi gutya ubwo tutabonana nta hoteli undi bushye yego iyo tubonanye natwe turasuhuzanya tukishimana na mu bundi buryo tugakumburana Imana yabishima twakongera kubona ukabona twese tujye turishima ngo rero urukundo mwatubibyemo hamwe n'Imana
turacyarukomeje kandi turacyashima Imana twese nta uryana n'undi nta wifuriza undi kibi twese turasengerana kandi twese twabaye abagabo twese twabaye abagabo turakomeye mu Mana duhabwa inshingano dukora umurimo w'Imana aho umuntu ari hose nta wicaye kuko twakoranye umurimo w'Imana ikinyinya aho turi hirya no hino n'ubu turakora umurimo w'Imana turi guhirimbanira kugira ngo tuzagere mu ijuru twese amahoro ubwo rero kwa muri iriya natwe turi inaha ngaha nubwo bitoroshye ariko Imana dukorera n'imwe kandi ijuru izadutuzamo ntabwo tuzajya gukumburana turatorana amaso ku maso igihe kizagera tubane igihe kizagera twishime tutongera gutandukana tutavanga agahe kabaye gatoya ariko cyane cyane nshima n'abana banyu abana banyu barigenda njya gucya nkandika nkabona bose barishimye muturaye bakishima kandi ni bashiki banjye ni barumuna banjye ibyo mbishimira Imana nshimira Imana rero nubwo muri hariya ikibazo tugize mba mukigize ibyiza tugize mba mubigize turafatikanya muri byose kandi rwose ubwo rukundo Imana izarudukomerezemo mpaka Yesu agarutse amina murakoze rero ntabwo navuga byinshi umudamu wanjye nguyu ndashima Imana rwose ko twatangiranye neza turacyari kumwe neza tubishimira Imana abandi batangiye ingo nyuma yacu cyangwa mbere yacu uyu munsi bashwanyaguje ingo rumwe rugihari undi rugihari ariko ndashima Imana ko tugisenga Imana imwe tukivuga Imana imwe tukigenda mu muryo umwe yateranyikiriza yateranyikiriza yananirwa akanzamura yananirwa akakuzamura kandi nawe nk'ababyeyi bacu ukamuci turi inyuma Imana ibahe umugisha shimye Imana telefone yanjye rero 0783 22 4 9 3 5 Imana ibahe umugisha amen Imana ubimeje pastor akoze madame mama pastor ndabasuhuje mwese aho turi kumwe ndabasuhuje abandi bakuri televiziyo none abasohoje Imana ibahe umugisha amazina nitwa Kimana Marie Goretti nshimye Imana duhurije aha ngaha twari dukumburanye ntabwo twerukanaga ariko Imana nyir'ibiri ishobora byose irongera duhuje yabaturukije muri Amerika amahoro ibageza mu Rwanda amahoro twababonye n'amaso yacu twanaga bintu birenze ubwenge bwacu Imana ivuga ko tuyishimye ndayihaye icyubahiro cyayo yongere imaze kubyo yakoze yego umwami w'abami rero ndamushima kuko aba umwami mwiza akaba n'umujyanama mwiza amina n'umwami ujya wigisha abatagira ababigisha ubwenge ubwenge tutawe n'ababyeyi Imana igira utwigisha yego amina rero ikintu nshimira Imana cyane nshimira Imana ko yabashoboje muri Imana mwakoze ivuga butumwa mwakoze Imana ikirinze abantu bose mwabyaje agakiza amina amina rero hari ikintu njya mvuga ngo Imana ntabwo izibagirwa umurimo wose umuntu yakoze awukunze yego rero kwiyamamaza butumwa mwakoze ni ibintu byamera mu Imana icyubahiro ntabwo ndagushinya Imana kuko abantu bose pastor wacu yabwirije ubutumwa umuruho yarushye atari ubusa afite iminyago amina Imana ishimwe cyane iyo mbonye abantu twabanye mu murimo w'Imana hari ikinya mu buryo bwari bukomeye butoroshye nazamuka nkatira amaso bumbogo nkabona umusaruro uhari ndavuga Yesu ngo ahe icyubahiro amina kuko hari iki murimo wa pastor n'itekerezo ariko kwawugeza ubutumwa bwawe bwiza Imana ishimwe Imana nakomeje kubana namwe irabashoboza kandi muracyari no gukora yego kandi natwe turakomeje gukora umurimo w'iyogeza gutuma amina Imana ihabwe icyubahiro muri uru rugendo turacyari kumwe mu buryo bw'umwuka turi kumwe uko dushoboje turabasengera namwe muri muradusengera rero ari mu byiza tuba turi kumwe no mu bituba turi kumwe namwe ni data mama turi mu mpande zitandukanye iyo mwagize ikibazo tutabara nk'abari kumwe yego haleluya amina umuntu yagize rero imbuto y'urukundo mwatubibyemo ntaho yagwingiye aho bikomeje gukura muri twe amina Imana rero hafi icyo bari ko imbuto mwabibye zitagiye ngo zindirwe n'amahwa nubwo ibazo n'amara mwese bitabura ariko nabo bidukandamiza ngo biduheze hasi rero mujyane icyiza ariko ntitujye no mu ijuru zagira dushoreranye twese uko twese haleluya amen amen munyagwa no kuzanyara ku Mana yacu tuyi mu ryango bwa twagurije ubutumwa bwiza amen Imana ihabwe icyo navuga byinshi bingeze mu gihe ntabwo nimpoza mu kuvuga ariko ngiye kuvuga Imana muri byinshi ukiranya ari byinshi cyane kubera ko hari Imana agiye ikora hari byo Imana yamuje mu ruhande rwanjye nkambere ababyeyi ndibuka ubwo nanjye ndwaragurika malaria ufite ikibazo cy'uburwayi mu rugo mudamu n'urwo yaraduteye
nava mugo ngiye gushakisha mu rugo bari burye nagira mu nzira nkarwara nkaza mu rugo mukandyamisha mukamvuza imana ibaho mugisha cyane imana yo mwafashije mu gukwe turabakene mukamuhare rwanje mukambungabunga mu buryo bukomeye ndashimye imana kuri imana bakoresheje mu ruhande rwanje n'umuryango wanjye ubizi neza ibyo ngibyo amina amina dore imana nyinshi mwagiye mukuri nyinshi ntabwo twemugisha imirongo tuyirangize hariyo twe tutavuga imana yo yanditse ahantu hariyo abantu bibagiwe ariko imana izabukira ku mwagiye mukorera abantu bayo uburyo mwaza gusaba ku minsi mikuru mbese turabyuka tukuva biraturenze amina ibi rero birongeye kunyibutsa iminsi ya kera kandi ni ukuri pe hari muri njye yavuze ngo uzanezerwa utwe ute ubonye uwo mwabanye ku kirago ku gikumba wa munyamasengesho mwaruhanye musenga uzanezerwa utwe umubonye mugeze mu ijuru imana ihabwe icyubahiro ibyo rero ndabyuka turi ku gikumba twaramurunzi wawe mbese mu bintu byose twafatanyije mu murimo w'imana no mu rwanda imibiri yacu wagiye utufasha imana iguha umugisha haleluya imana ihabwe icyubahiro reka ndekera no kurondogora amagambo aba ari menshi ariko imana iduhana umugisha telefone yanjye rero ni 07 88 39 73 29 Imana ibimigisha mama pasteur yakoze cyane haleluya amen haleluya amen haleluya amen amen tushimye cyane amen ndabashuje mu izina rya Yesu amen yewe mfite agakeregeshwa yego aba bantu twarabanye nareze umwana wabo mukuru amina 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 naramureze ndibuka metodiste itangira kuvuna ikinyinyi yego twaramanukaga tukagenda tugateka abantu b'igikondo bakaza tukabana nabo afatanya na mama Joyce tukafatanya tukabakira metodiste yaje kuvuna ikinyinyi ni kumwe nawe abantu haleluya amina noneho turakomezanya ntabwo nakomeje nahise nyizwa mukecuru wanjye niwe wakijijwe na musaza wanjye bamurikiraga njye nkajya mbakurikira uyu yari mwarimu nkagenda nkareba kandi ubwo ninjye wabibanjemo nkagenda nkareba ariko nyuma mfata umwanzuro ngenda ngiye ndabakurikira ndagenda ndakizwa mbigiraho hari akajambo mama pasiteri yajya akatubwira kajya kanyubaka n'ubunya nkayibuka hari n'igihe nkamubwira hateye ibibazo byarazaga akavuga ati mva mureke ijambo ryo akajambo nyamubwira ukuri kuratsinda ibyo jambo njye kwibukiraho hari n'igihe nyamibwira umutware wanjye nkibuye nibukira kuri mama Joyce ijambo yajyaga tubwira ngo ukuri kuratsinda ibibazo bikaza bikaba birebire akavuga ati mwicecekere ukuri kuratsinda kandi koko kugatsinda amina icyo kintu nkakibukiraho nkibuka imirimo yanyu myiza mwatubaye hafi tubaho ngaho mukadufasha mugafasha itorero mwakoze imirimo myinshi umva myinshi murayikora ikinyinya murayikora ibumbogo ni nayo mpamvu ngira intege yo kuvuga ngo nzajya ngibumbogo amina nkavuga ngo nzajya ngibumbogo harabambwira babonye ikinyanya n'ahasenyutse abo muri ADPR batuzajya muri korari ushaka ngwino nkumva oya ariko nkumva ndakomeza ibumbogo yego imana yacu ishimwe cyane turabashimiye rwose n'abana banyu mufite abana bagira urugwiro yego Vanessa agira urugwiro Vanessa naramukunze cyane yu agira urugwiro mbese yakwigiyeho burya hari igihe umwana yigira ku mubyeyi imana yacu ishimwe cyane rwose imana izaba umugisha izabakomeze ntabwo ndi intyoza mu kuvuga rwose imana ibaha amahoro n'imigisha y'Imana haleluya menya ntavuze amazina yanjye nitwa Nyirangabiganje Violeta mfite abana bane amena abakobwa babiri n'abahungu babiri amena Imana yacu ishimwe cyane telefone zawe 07 8 3 5 18 92 Imana guhimigisha umutare wawe murakoze cyane uhagaze ikingereza ntabwo uhagaze
murakoze n'imbere yuko ntangira reka turimbane indirimbo indirimbo mwese muzi indirimbo igitere kimwe na rufuri yego Ni mama tamwe mumfashe. Yego. Na kinigiye shago kiraduka muri sina mama wishuru. Kereze kize akoje kwenye damara soya Yesu masage. Ogeje Abimana Jean Paul rindi zina ryagera kwa nitwa mwarimu yego irya ryo kuba ndishima kuko nari koregeye kirekire nari koregeye kirekire iyo barivuga nta pfumwe gira yego ubwo rero ndi umugabo ufite abana bane mu Kinyinya yego ndashima Imana cyane kandi ngira ngo nabareba kwizera Yesu TV umve amashimwe yacu nabo bayishime amina ndashima Imana mu mikirizwe yanjye ari abantu bayizi ariko batabizi narebye film ya Yesu nyeretswe na Pastor Silas arayitwereka ndebye uburyo Yesu abambwe ku musaraba mbona nakwiye gushayisha aho mwiye gutera intambwe nkava mu bibi akizwa Amen. Urama Yesu Yesu yaranyijeje kandi na n'ubu ngubu maze imyaka muri 20 imyaka 19 imyaka 19 imyaka 21 n'umwe 19 niyo maze nshatse mbaye umugabo uro ndashima Imana cyane kandi nshima nabo bavandimwe n'abavandimwe banjye bose hari abakuru banjye nashanze mu murimo harimo umubyeyi wa Pastor Kanyabihega na madamu harimo Theoneste ariko Theoneste nasanze mwarimu harimo n'umubyeyi wanjye na madamu we ababyeyi banjye Theoneste na madamu n'ababyeyi banjye ndumva Pastor yabaye nk'uza nsanga mu itorero ariko dusa n'abangana uburyo bwa bugashyize ibyo rero ndabishimira Imana kuba twatumye itungana dutya hari n'abandi twaje turi bakeya bitewe naho twagombaga kwicara hano ariko turi umuryango mugari turi umuryango mugari abaturutse Rusini abaturutse Bumbogo turutse Kinyinya abaturutse imisozi yose rero turashima Imana kandi tubwirira n'abari ba Kwizera TV tubabwira ngo nabo bayishime kuko amashimwe arabakikije ahubwo tubabwira tuti nta kindi gihesha gukiranwa amina keretse kwizera ko wogejwe de amaraso ya Yesu yonyine dushima Imana rero ko amaraso ya Yesu niyo yaduhuje kandi yakiduhuza iby'isi birimo biragenda biyagikuha ariko tugasigara tubatse ku rutare dushima Imana rero kuba tumeze gutya ni madamu wanjye mwamubonye kandi tumaranye imyaka nyine igera muri 19 yambere inkoramutima nanjye mubere inkoramutima nta kibi twibuka haleluya turashima Imana rero turacyasengera Ibumbogo koko nk'uko babivuze ariko aho tugeze turi abakristo beza turi inyangamugayo turi intangarugero ntabwo aho dushingiye ubukristo bwacu ari Ibumbogo gusa ahubwo dukwiye kuba inzandiko zisomwa yego twe kuri inzandiko zisomwa zisomwa n'abantu bose baba abanyamahanga baba abanyafurika abanyaziya abanyamerika abanyaburayi n'izindi migabane nta mpamvu ntagihe nta mpamvu yo guhindurwa n'ibihe dushima Imana rero cyane kuba tukibona n'amaso ku maso dushima Imana ku bacu no kuba tubona nimukangwe nibyo mubona kuko umutware wacu ni Yesu azatwambutsa Imana ihabwe icyubahiro amina amina telefone yawe
telefone yanjye ni 0783 06 67 66. Imana ibahe umugisha. Nishimwe cyane. Tugiye indirimbo dutangiye mu kanya nta kindi gihesha gukiranuka. Tugiye kwifatanya duhagaze. Yego. Muhagaze hanyuma ndasaba Jureti arasenga Imana asoza. Yego. Nari ndashaka kujyamo. Nta kindi gihesha gukiranuka kubisiga mu ijuru. Hallelujah.
Imana wahemigisha mu izina rya Yesu. Amen.